Ejo bundi hashize hari umuntu wakoze manœuvre y'imodoka iracuranguka yikubitamo. Hariya amavatiri yigeze ahagwa inshuro ebyiri zose. Higeze kuba accident. Aba ni bamwe mu bakunda gukoresha umuhanda w'ahahoze isoko rya Caguwa mu gice cya Nyabugogo, rikaza gusenywa bivuga ko hazashyirwa ibindi bikorwa. Nyamara kugeza ubu icyakozwemo akaba ari ugucukurwamo itaka, hagasigara ikibanza gifite umukingo uhanamye. Aba barasaba ko bakizwa uyu mukingo ukomeje kugwamo ibinyabiziga nk'imodoka na moto, hadasigaye n'abanyamaguru. Ejo bundi hashize hari umuntu wakoze manœuvre y'imodoka iracuranguka yikubitamo. Ngira ngo umwe hanagoye umuntu muri iyo modoka, babiri barakomereka. Zirahaba n'abantu barahirima. Urabona hari hegeranya akabari, nta kuntu abasinzi batavamo ngo bikubiteyo. Hameze nabi, hari icyobo kandi ugeze. Ikibazo nyine hari umukingo muremure. Reba n'ibi biti bashyiraho bita bihora bigenda bigwa bigwa. Hari isoko rya Caguwa, hari havanye batubwira ngo bagiye gushyiraho irindi soko, barasizaga tugira ngo bagiye kubaka umuhanda, barawumara, dutegereza ko bubaka biranga. Bo ni ukuvuga ko ibinyabiziga hano birahaca, ariko mu bigaragara haca n'abantu. Ni ukuvuga ko izi mbariro, uru rugo rurarubona, ntabwo ushobora kuhahagarara ngo ubure kutagenda, kuko nta mbaraga zihari zakurinda. Higeze kuba accident, umumotari agwamo hariya. Hano hantu ni ikibazo gikomeye cyane, kuko urabona hariya nta clôture iriho, haba harimo risque ndende cyane. Emma Claudine Ntirenganya ni umuvugizi w'Umujyi wa Kigali. Aravuga ko iki kibazo bakizi, ariko mu gushaka umuti urambye habanje gushaka umuti w'amakimbirane ashyamiranyije ba nyiri ikibanza. Kuri icyo kibazo tugejejeho, nibyo koko, hariya haruguru y'ahasenywe ririya soko rya Caguwa rya Nyabugogo, hari ahantu hari uriya mukingo munini. Ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge buraza kubikurikirana kugira ngo burebe niba imbaho zari zihari zaravuyeho, niba zaravuyeho, bavugane na ba nyiraho bongere bazisubizeho. Ikibazo nyamukuru gihari akaba ari uko kiriya kibanza kirimo amakimbirane y'abo mu miryango nyine ba nyiracyo, ari nabyo byatumye batabona icyangombwa cyo kubaka. Ariko ubuyobozi buraza kubikurikirana, hanyuma bumenye ayo makimbirane niba atarakemuka, bube bwabafasha kuyakemura, noneho icyangombwa cyo kubaka kibe cyaboneka kugira ngo hubakwe mu buryo burambye. Ku ruhande rw'abaturage, bo bavuga ko gushyiraho imbaho n'ubundi atari igisubizo, kuko umukingo ugenda utenguka, bityo bagasaba ko hakubakwa byihuse. Vestine Umurerwa, Isango Star.